You're going to get news from You're me. Not yeah. going to get any news. Njena mugorens, umugoru limo kumbaza ninde. Umuguri mwono urwande. Na gwambizi na njubundi sendi. Ibi byabaye ahagana saa 5 z'amanywa aho Karibu usanzwe gukora ikimutara avuga ko byabaye bitewe n'uko umugore we yamusuzuguye akamuteza aba bagore b'abagande kazi baje gushaka indezo z'abana nk'uko Karibu abigarukaho dore ko babanye ngo mu gihugu cya Uganda ubwo yakoreraga y'ubucuruzi ni nyuma yaho umufasha w'abaturukana kukazaho akorera nyuma yo kwamutera gusa bageze mu rugo bihindura isura nyuma yo kubona uyu mugore akubisa umwana bakarakara yewe baje no gutwara uyu mwana bakamutwarana na se umugore agasigaraho kona bagore ubundi baramufana hariya n'ishitsi zanye twahuriye mu kazi hano mu Rwanda twara nabanye cyane cyane muri Uganda uraba nkuko wa mu Rwanda ufite abantu b'ishitsi zanye ariko ugasanga muhuriye noneho no muri Dubai uwo muntu muhuriye muri Dubai yaba ari umuvandimwe yaba ari umuvandimwe niyo sanye yes yes aba bantu bari kumwe baratahana bavuga ati muze mu rugo wa monesti yanyu nawe ari mu rugo turaganira bisanzwe aho nyine ibiganiro byabo nk'abantu b'abagore n'ibiki byose bizamo imijinya n'ibiki urumva ugasanga noneho biguturutse nk'umugabo ariko ikintu cya mbere ubanza kwibaza ni ikintu kimwe ko baje wanjye ninde wabaza ni umugore cyangwa ni umugabo n'umugore niwe wabazanye barabakobwa niwe wagiranye ikibazo nabo aba bagore uko ari batatu nta n'umwe wifuje kugira icyo atangariza itangazamakuru kuko wabonaga isindwe ryabarenze ibyatumaga batukana ndetse banavuga ibiterekeranye wari wa detondo ryamaze riri mu kujya kati ngo tadeyo n'ibidomara ushireyo amasahani ibiyiko amaniza amani byose nta n'ikintu na kimwe noneho umunyamakuru arimo kunyagira yambaye amarineti natangaje tata wange agenda kunda aba ku TV ukende TV muzumigwa ubusanzwe ukora iki twamanyiza twalinacyo ngamba twalinacyo mbuza omulimu gwange tegukulaba wesula tewakulaba byenda tebikulaba byenyambara tebikulaba kyenkola wano tekikulaba lero fata amakuru ushaka ayuta shako yareke ko mwateye urugo rw'abandi nk'uko bivugwa dore iki rero ukuntu kimeze uzi noneho hari hahandi ya nzira ijya Kabeza inzira yo koza abantu noneho nesa tukamukabiriwe bati ne kwa papa kati none koze kwa papa uri kumva igize ngo kwa papa abantu bose barahita papa abantu bose barasa baravuga mana yanjye we karabaye tugenda kufa corona people do go like reporting something is it really you don't know your home Yeah, some people are going to report some news which are fake. You can tell us the Don't you know your home exactly? Peace, come and find a home on the man. Peace. Peace. Mwirinde coronavirus. I'm going to go to the house. Tata wange agenda kunda aba ku TV. Ukende TV. Muzumigwa. Ubusanzwe ukora iki? Twamanyiza twalinacyo ngamba twalinacyo mbuza. Omulimu gwange tegukulaba. Wesula tewakulaba. Wesula tewakulaba. Byenda tebikulaba. Byenyambara tebikulaba. Kyenkola wano tekikulaba. Sibyo? Yego. Byose ntabwo bikureba. Yego. Rero.
fata makuru shaka ayo tashako yareke ko mwateye urugo rw'abandi nkuko bivuga dore kirero kuntu kimeze uzi noneho hari hahandi yanzira ijya kabese hari ukuntu yagonza abantu inzira siragonga inzira yagonza abantu noneho nesa tukamukabiri we batine kwa papa kati none koze kwa papa uri kumva igize ngo papa papa abantu bose barajya papa papa abantu bose barasa baravuga mana yanjye we karabaye tugenda kufa korona mwambale maski bana ibyo wakoze hano byo turabyita ibiki mwambara maski mushira udufuka munwa munakarabe munoki nze kamba kubira uburango uru rugo tugusanzemo waje gukora iki muri naje gukaraba intoki nkaraba sanitize bami bityo bakaze kumi biryo mbona ibiryo birimo kugenda bimaze kugenda numva amazi maze guhaga mbona imvura irimo kugora abantu maze kubona abantu mbona abanyamakuru none abanyamakuru bamaze imvura ihitigwa none imvura imaze kugwa ikirere kikakikubita mo papa guta ngo papa mugenda kugwa edalo olwaleero lono nze kamba buri ozereti njyewe nitwa kefe ozereti njye nitwa kefe ozereti wajutinze imvura itangiye kugwa nta kintu wabona na namazi noneho uzi ikintu kitangaje tewali wadde ettondo ly'amazzi eriri mu kujja kati ng'otaddeyo n'ebidomola oshireyo amasaani ibiyiiko amaniza amani byose nani kintu na kimu noneho omunyamakuru arimu kunyagira yambaye amarineti Where would you have done what dread? Room material with Tangaja, the Sherina's Janamis Sarawaka's Carajanesa. Bagashama Produe Nachane Kufiti Fung. No, never. It coffee Twara, you cause Twara has. I am a Kurumuri Mogushaka. Na Garibo Batez in Bede. You Mugore wa hano se. Nje na mugore umugore urimo kumbaza ninde urugo urimo ni urwande nago mbizi nanje ubundi se ndi nta nahuzi naho nsi ndi mwana kunyaje waraye hehe se ba simbizi ni hano waraye nago mbizi katubwire no he nanje naho nata nawe twibwirira uyu mugore wano ngo muraziranye Na kintu watuvugisha? Na kintu watuvugisha? Tugende wakachikazi. Fati. Yatugende. Mugiye kujya he? Tugana mu mkuba. Who college? Umva. Amazi. Umva. Na amazi walahi mvula. Mvula etonye. Nkube etonye na msana kwaka. Pass my girl. Mutasara. Twebwe se. Nitwe tuzasara.
abaturage bavuga ko kuba umugabo umwe yabyara ku bagore barenze batatu na bane atari ibintu bikwiriye bagatangaza ko ahanini biterwa n'uko abagabo bakunda kwigira abasore bakica ubuzima bw'abakobwa Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega yabwiye BTN TV iby'iki kibazo anatangaza ko byatewe n'isindwe ndetse n'ibiyobyabwenge. Ni ikibazo cyabaye mu kagari ka Kinyange mu mudugudu wa Kabugenewe, aho hari abaturage bahatuye b'abanyamahanga bagiranye amakimbirane ariko ni mu muryango wabo. Nta makimbirane yaturutse ku businzi kuko abo bakobwa n'abakobwa batatu byagaragara ko bari banyoye bagiranye amakimbirane n'umugore ni nyir'urugo bavuga ko byakomotse ku mwana umwana wo muri urwo rugo wari ukoze udukosa hanyuma nyina akamucyaha birangira bagiranye amakimbirane. Akomeza asaba abaturage kwirinda amakimbirane yo mu muryango ngo kuko birimo ingaruka zikomeye zirimo kuvutsanya ubuzima ndetse no gutanga uburere butari bwiza butanakwiriye ku bana, ibishobora gutuma umwana ashobora kuva mu muryango agahinduka inzererezi. Ibarushimwe biwe Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.